Okay, ariko Mana yanjye, aka ni akandi Tenedisiyo de Family bazaniye filime nshya, amaseri mashya, ndetse buri kimwe cyose utagisanze kuri Edisiyo de Family ni ukuvuga uti ubundi uba wacanganyikiwe. Ariko uzi edisiyo, buriya hari abantu bajya ku yandi ma edisiyo gufata filime bikanambabaza. Nimuzi ko ubundi de Family ariyo edisiyo yaje guhagarikira akagusa yose. Mbega ni ukuvuga uti turiya duce twose kuri de Family irayoboye. Aka ni akarimba ka Kenisoro akubwira uti "Forget". Aracyari King Boy nk'uko bisanzwe. Aka ni akandi kuva mu rubaya. Check so bibutsa yuko iwacu turadekoda amatelefone, bujya butelefone bwa gatushe tubukoraho bukaka koko. Yes, okay. Watumye nyaga ndasara. Aho tubatumye nyaga ndasara. Try me and Aho tumereza igihe cyawe, nanjye nguhe icyanjye, gusa ko ntabwo byanshimishije, narasaze. Bibutsa ko ufite Android yawe irimo shema, iwacu turabikora koko tukabikuramo. Ikagusa ubundi twe turatwika we. Tena ni mbibutse ko hari abasore usanga bafite amadirede, ugasanga ibintu byaragiye byiyubakira amakobe ku mutwe. Aratwe dufite na saro yogosha neza. Hari udusaro ujya kwiyogoshesha mukabyira umukwaferi uti "Nkubita agakwafe", ukora gukubisaho agapenki, ariko twiwacu turogoshe hagasha koko harashya. Masinyirwa. Reka mbabwire uti dufite umukwafere twivaniye mu Bushinwa, singorata mwa bakita cya danshi, nacyo ndakiruzi. Mbibutsa ko agasobanuye mwizi minsi ntabwo ari mu Rwanda, tugakorera muri Congo, twarimutse. Ibirindiro bikuri biri kuri The Victory Entertainment. Mu birayi byinshi niwo wanshize kubaka. Cine de Family. Byinshi niwo wanshize. Filime nshya, buri kintu cyose, amaseri mashya. Mbibutse yuko nyine kuri bajya abantu usanga bari aho basamye abagore bagira imisatsi. Burara umugore ugira imisatsi mwanahura ukabona iguteye isoni, aratwe tubakoroza ikanyoroka. Uri umugabo utari wazana umugore wawe yara ngo tumukore koko, uba wasanye uba ukiri mu mandazi cya DJ Nzayi. Aka ni akarimba atuye abakiriya biwe, ababwira uti inimero zacu aracyari za zindi: 0848276607. Tukakwamamariza hagashya. Agasobanuro ni The Victory Entertainment, aracyari King Boy wara. Ubundi kagusi niyo studio, ubundi iriya nta nubwo ari edition, ni studio. Ariko ibaze studio mba mvuze uti mvuye mu Rwanda nze kwicarika gusa, nkicara kwa DJ Nzayi tugatumika koko. Abakunda filime, aradufite na sine kuri Cine de Family, twerekana filime nshya za buri kanya tena za buri munsi. Ubundi twe buriya ni ukuvuga uti mwa bantu mwe, Amasisi twaraje turayishimuta, Kivu yose tuyishyira mu biganza, cyamamare turimanukira. Abakiriya baza kudusura baturutse ku Buramo, abaza kudusura baturutse Isake, mwese reka mbabwire uti murakaza neza nk'uko bisanzwe. Mu birayi byinshi niwo wanshize kubaka, bibish niko wangize, birayi byinshi niwo wanshize. Tutibagiwe abantu bajya bashariza amatelefone yabo, ugasharija telefone yawe ugatanga amafaranga ariko ugasanga ntiyuzuye. Ahandi hantu buriya kuri The Family turashariza ama power bank ugasanga yatumbye koko, ariko atumbamo umuriro, ntatumba hejuru yo gupfa. Okay, ya mbibutsa ko DJ Nzayi wacu aba yimanukiye na cya DJ si muri sine nacyo ndakiruzi. Reka nkibwire uti ndagisuje singo. Okay, aracyari King Boy kuri The Victory. Tugatuye abanyaka gusa mwese after la vestati.